Ni inkuru zakomeje kugenda zicicikana hirya no hino mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ni inkuru z'abaterankunga bagomba kuza kwinjira muri ekipe ya Rayon Sport. Abaterankunga ni benshi cyane, sinzi igituma bariho baza muri ekipe ya Rayon Sport. Gusa nanone ni ikibazo nakomeje kugenda nibaza mbere yo gutegura iyi nkuru n'umukunzi wa Rayon Sport wese agomba kwibaza, ariko igisubizo kiroroshye cyane yuko ari ekipe y'abanyarwanda kandi ikunzwe n'abatari bake. Kuri iyi nshuro ntabwo ngiye kukubyira ibya Rwanda, ntabwo ngiye kukubyira ibya Skol, nubwo nabyo tubifite kuko intambara yatangiye gututumba hagati y'aba bafatanyabikorwa bo mu kare babiri, haba Rwanda ishaka kuza muri Sport ndetse na Skol isanzwe iri muri Sport. Ni amakuru dushyira gutuzuzanya, turaza kugenda tubabwira mu nkuru zacu ziri imbere. Gusa muri uyu mwanya na amasosiyete abiri yitumanaho, na amasosiyete abiri yitumanaho akomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, ni Airtel yaguze Tigo biba umurongo umwe, ndetse na MTN sosiyete yageze hano bwa mbere, yashinze imizi hano mu gihugu cy'u Rwanda mu myaka myinshi itambutse. Tujye kubigarukaho aya masosiyete yombi ukarabiri, nayo ari harakubitana imitwe, arahondana imitwe ku muryango winjira muri ekipe ya Rayon Sport. Imwe muri aya masosiyete bariho kwibwira ati injira muri Kiyovu Sport, indi nayo ikavuga iti uraramuka winjiye muri Kiyovu Sport natwe turinjira muri Rayon Sport. Aya masosiyete ukarabiri sasa rero bimeze bite ibya masosiyete? Nta mwanya munini mfite wo kubanza naca hirya no hino, ahuko tugiye kubyinjiranamo tubirebere hamwe kuri iki gitondo cyo ku munsi wo kuwa mbere ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kabiri. Aya makuru uyandika ahantu kuri Verite TV, nubwino tubagezaho amakuru aba ari nani. Niyo mpamvu rero nta bundi buryo bworoshye cyane bwo kubana natwe uretse gukanda subscribe, ubundi ukajya wibanira natwe. Ese abaterankunga hagati ya Airtel ndetse na MTN, ninde uri bwinjire muri ekipe ya Rayon Sport? Ibintu byakomeye cyane. Gusa imwe muri aya makampani ndaza kukubwira iriho kuvugwa muri ekipe ya Kiyovu Sport, ngo nayo ntiyashakaga kujya muri Kiyovu Sport, ngo yashakaga kwinjira muri Rayon Sport. So ariko ngo kubera ko ari gahunda ya leta yo kongerera imbaraga ama ekipe ane ya mbere, ayo ma ekipe ane ni APR Football Club, ni Police Football Club, ni Rayon Sport, AS Kigali ndetse na Kiyovu Sport ikazamo, tugafata ama ekipe atanu. Ariko ama ekipe ari gushyirwamo imbaraga cyane ni Rayon Sport, AS Kigali ndetse na Kiyovu Sport. Iyo ni gahunda ya leta y'u Rwanda. Please ntabwo araro baterankunga ubwabo bashaka kuza gutera inkunga muri Rayon Sport, ahuko ni gahunda ya leta y'u Rwanda, haba no ku ruhande rwa Rwandeya. Ibya Rwandeya byo ndabica ku ruhande kuko tubifitiye izindi nyingo ziremeye cyane, cyangwa se undi mwanya turi buze kuzigarukaho. Ni inkundo yo gutuzanya ndi gushakira amakuru. So byavuzwe ko rero hari sosiyete yitumanaho igiye kujya muri ekipe ya Kiyovu Sport. Abenshi bavuze bati ngo ni MTN, ntabwo ndi butinye kubivuga. Abenshi bavuze bati ni MTN rwose iri bujyanwe ngo muri ekipe ya Kiyovu Sport, ngo igatanga hagati ya miliyoni 300 na miliyoni 500 ku mwaka kuri sezo muri ekipe ya Kiyovu Sport. Ngo ndetse no mujyi wa Kigali ukazamura amafaranga ushyira muri Kiyovu Sport. Ibyo byavuzwe bivaho. Noneho Airtel na Tigo baravuga bati MTN iraramuka igiye muri Kiyovu Sport, natwe turafata Rayon Sport. Aho byabereye intambara rero byaje kugenda bite? Ngo bamwe nyine mu bashinzwe marketing cyangwa se bigendanye no kwamamaza muri MTN bavuze bati se nakuna huko Airtel twayereka akaba ariyo yumvikana na Kiyovu Sport, twebwe tukajya muri Rayon Sport kariyo ekipe tubona ibrandingwa cyane cyangwa se ikurikirwa n'abatari bacyano mu gihugu cy'u Rwanda. Bikomeza kuburunga bangabo, abenshi baravuga bati MTN nize muri Rayon Sport, Airtel na Tigo bajye muri ekipe ya Kiyovu Sport, mu gihe MTN igomba kuza muri Rayon Sport. So sosiyete ihabwa amahirwe rero yo kuza muri Rayon Sport muri izi ngizi ni iyihe?
ihabwa amahirwe ni MTN ariko twe ku ruhande rwacu nka Verite TV yaza muri Rayon Sport itanga amafaranga menshi abari yo bafata natwe uraza kutubwira hasi muri comment ati twe nka bariyo turifuzi iyi kampani cyangwa se iyi sosiyete yitumanaho gusa nyine tutagendeye ku maranga mutima cyangwa se kukuri kwa makuru ahari iyahabwa amahirwe menshi nta maranga mutima arimo ngiye nshizemo amaranga mutima navuga ati MTN abariza muri Rayon Sport nta maranga mutima arimo sosiyete ihabwa amahirwe menshi yo kuza muri Rayon Sport ni Airtel kuko sosiyete ya MTN yamaze gupropozwa ekipi ya Kiyovu Sport simbona MTN yamaze kwanga Kiyovu Sport ngigiye muri Rayon Sport kandi umuji wa Kigali warayipropoje cyangwa se ngo nyine umuji wa Kigali warayipropoje ekipe ya Kiyovu Sport so Airtel turaza kuyibona muri Rayon Sport cyangwa se MTN bikaba byanatangiye kuvugwa ko ngo MTN ngo nayo ishobora kuzana hagati ya miliyoni 350 na miliyoni 500 muri ekipe ya Rayon Sport ibyo ni byavuzwe ku mbuga nkoranyambaga zigeze zitandukanye gusa makuru agira kuri Verite TV yo aravuga ko agira kuri Verite TV it's a breaking news hagati ya miliyoni 250 ndetse na miliyoni 500 bambwiye ko ari hagati ya miliyoni 250 na miliyoni 400 bashobora kuzana mu gihe sosiyete ya MTN yabije muri ekipe ya Rayon Sport ariko ngo amafaranga sosiyete ya MTN yashyira muri Kiyovu Sport iramutsigiyemo ni miliyoni 500 si nge simbona ko Rayon uko MTN iramutsije muri Rayon Sport yagabanya zikaba miliyoni 400 ariko none ngakomoza ku makuru ntesha ntare Julius w'igihe uyu ntare Julius wandikira igihe ari hamaze igihe kinini hatangazwa ko Rwanda yangira ibuza n'imiliyoni 600 muri Rayon Sport kuri iyi nshuro ntare Julius rwose amakuru mukesha ndanamukeje cyane ni umunyamakuru w'umuhanga kandi ukomeye cyane uba wacukumbuye avuga ko rwose ibyo bya miliyoni 600 ngo ntari byo sinzi abantu bari kubikura ati ni miliyoni 500 miliyoni 500 simbona MTN inganya amafaranga yazana muri Rayon Sport na Rwanda ya baba ari abafatanyabikorwa babiri bakomeye kandi bose ntabwo ba brandingwa kimwe niyo mpamvu rwose amakuru angiraho nshobora kwizera ko zishobora kuba ari hagati ya miliyoni 250 na miliyoni 400 ntabwo MTN yaza ngo inganye na Rwandeye wewe nishobora kuyijya hejuru gatanga 600 ariko ntibanganya kuko byanze bikunze nta mutera nk'ubwo ugomba kunganya n'undi kuko aho ba brandingwa ntabwo haba hangana oh pro kwa pa bishobora gufatwa umwe akajya mu mugongo undi akajya mu gituza nk'ibisanzwe undi mutera nkungu uriho ravugwa muri ekipe ya Rayon Sport ni Visit Rwanda nayo biriho biravugwa ko rwose igiye gutezamo RDB mu gashami kayo ka Visit Rwanda ndetse na Tembera Rwanda abo bose muraza kuza muri ekipe ya Rayon Sport ekipe ya Rayon Sport ngo igasigara nihurizo rivuga ngutya ese abatira nkunga twebwe nka Rayon Sport turaza kubakira dute noneho twebwe tubabamareze cyangwa se tubashyireho aho bagomba kuba bari nta numwe ubangamiye undi iryo niryo hurizo ekipe Rayon Sport irimo mumbabarire ibya Corona Rwanda ya rwose ndimo kubitegura neza cyane ni inkuru zibuze kugenda ziza so no kuvuga ngo ekipe ya Rayon Sport sezo ya 2024-2025 ni sezo ifite amatsiko n'abakunzi ba Rayon Sport mu buryo bukomeye cyane ni sezo abakunzi ba Rayon Sport batarabasha kwiyakira bavuga bati se MTN irabiri muri Rayon Sport Rwanda iri muri Rayon Sport Skol ihari Canal Plus ihari tukabona Visit Rwanda ndetse na Tembera Rwanda muri ekipe Rayon Sport ati ni ekipe izabiremereye cyane izabifite hafi miliyari imwe n'igice cyangwa sinarenga y'amafaranga y'u Rwanda gusa Rayon Sport niyo gusengerwa cyane kugira ngo izindi zose zigende zicamo so ibi turaza tukabivuga hano benshi bakavuga bati ntabwo ari amakuru y'ukuri ariko reka nkubwire ngo breaking news zose cyangwa se amakuru yose ari kugenda avugwa muri ekipe Rayon Sport muzagenda muyakura hano kandi itangazamakuru nagira ngo musobanukirwe iki kintu nyine niyo mpamvu byitwa itangazamakuru itangazamakuru gutangaza amakuru gutanga amakuru itangazamakuru rivuga igihari mwako kanya
niyo mpamvu sa izi ngizi nimba nkubwiye twaratangiye tukubyira ngo miliyoni 600 Rwanda ishaka kuzana muri yo sport kuyinshura tukakubyira kamakuru dukesha ntare Julius wigihe atangaza kare miliyoni 600 nuko uvuga ngisane se kiribuze guhinduka turano kugira ngo tikibagezeho tubabwira ngo bimeze bite gusa makuru yaragezweho aka kanya yuko hagati ya MTN ndetse na Airtel nabo barahondana imitwe umwe avuga ati urajya muri Kiyovu ndajya muri Rayon Sport urajya muri Kiyovu MTN urajya muri Kiyovu Airtel ndajya muri Rayon Sport o Airtel urajya muri Kiyovu MTN ndajya muri Rayon Sport ni ngurutyo bimeze gusa ni igitekerezo cyiza cya leta y'u Rwanda cyangwa se nyine cya minisport reka tubifate ngurutyo kuko nifite inshingano nifite mu nshingano sport y'u Rwanda yo kongerera ubushobozi ayo ma equipe gusa akarere ka Nyanza nako muri equipe ya Rosport nako kagiye kongera ingengo y'imari nimba kaherezaga Rosport miliyoni 150 bagiye kuzigira 300 ndetse ari naho nabonye mu bitangaza makuru bandika ngo ni 500 ariko amakuru agiye kuri Verite TV sinzi ibyo muri bwemere gusa muraza kwizera ibyo kuri Verite TV kuko amakuru tuba tubahaye nyine abaturutse indani biriho biravugwa ko nabo bashobora kuzigira miliyoni 300 ndetse zinashobora kwiyongera bube bijye bitandukanye ariko kuri inshuro amakuru angiraho aremeza ko se zitaha akarere ka Nyanza gashobora kuzigira miliyoni 300 ni amakuru abakunzi ba sport bakiye mu buryo bugiye butandukanye ndetse banarayishimira baravuga bati twe icyo dushaka rwose ni umutera nkungu uzana amafaranga menshi muri Rayon Sport byo kutubwira ngo Airtel MTN uzana menshi abari we Rayon Sport ifata so ubwo duhise ibingi by'abatera nkunga tubishyira iruhande duhise twinjirana muri equipe Rayon Sport nyine indano ubwo muri za team news ntabwo twaza tubabwiye team news igihari equipe ya Rayon Sport ntabwo irarekura ku gikombe cya champion kuko iriho irakora ibishoboka byose kugira ngo ikomeze igaruke nka equipe ikomeye kandi ihatanira igikombe mutoza Julien Mete batangiye kumutazira Pepe Guardiola umutoza ukomeye cyane ukomeje kuzahura equipe ndetse akagira uburyo ayifashamo ndetse akagerageza kugira aho ayigeza ndetse kuko yayisanze itari aha nyine itari ahantu heza cyangwa se nyine buri mureyo wese yagenda yishimira mu buryo bugiye butandukanye so bishatse kuvuga iki rero umutoza Julien Mete nariho aragerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo atsinde imikino isigaye noneho de ntibasigare bategereza resulta zavuye hagati iyi nyine y'ama equipe bahanganiye igikombe cya championa muri rusange kiri none cyo wamenya equipe ya Rayon Sport nkuvuga ngo ku iteriki ya 18 z'ukwezi kwa gatatu bafitanye umukino na equipe ya APR Football Club no mukino uzofite icyo usobanuye cyane ku rutonde rwa championa bityo resulta zizavamo zikazaza kwemeza nimba equipe ya Rayon Sport igomba gukubana cyangwa se kwiruka kuri mukeba APR Football Club reka nkubwire wenda imwe mu mikino equipe ya Rayon Sport ifite ndiho ndabona ko rwose nyuma yo gukina na Etoile de l'Est equipe ya Rayon Sport ifite Sunrise ingutyo bimeze rwose ifite equipe ya Sunrise ku itariki ya gatatu Prito Derby amatariki uko atondekanye ni ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatatu niho derby zakira niyo makuru ya hari ko cyangwa se kuri fixtures ariko biriho biravuga ko derby ishobora kuzimurwa ikazakinwa ku itariki ya 18 ariko ngemura nta mpamvu yo kuyimura yaguma tariki ya 9 ibyo byose biri mu nshingano za Ferwafa biri mu maboko ya Ferwafa reka mbisome uko byanditswe ku itariki ya gatatu equipe ya Rayon Sport izakina na Sunrise ku itariki ya 9 ahangaha izaba iri kwa Sunrise equipe Rayon Sport izaba iri away ku itariki ya 9 Rayon Sport izakira equipe ya APR Football Club uyu mukino nyine ubivugwa ko ushobora kuzimuka zakinwa ku itariki ya 18 gusa nge simbona uyu mukino wimuwe ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu
Ekipe Rayon Sports aba yagiye mu karere ka Huye igiye gucakirana na ekipe ya Mukura Victory Sport. So, nyimerera nsore zahangaha uze kunyemerera nze kugaruka nandi makuru ari buze kubagezweho mu kandi kanya kari imbere. Iyi ni Verite TV ngimo banye kugeza ku muzozo w'inkuru ni sezerano Verite nk'ibisanzwe mukomeze mugira ibihe byiza turabashimiye cyane.